murakoze none na twagenda gute ukuntu kuko twagiyeyo ukuntu umuntu uri ikigali yagera kuri CID agenda gute uzagenda kuri moto nimwe no musaza y'imyaka ingahe imyaka reka kireka ndebye muranga muntu nzi no yijyana anniversaire université anniversaire ni igiki kuko ari umunsi mukuru y'amavuko iyo ni umwijogonyoro muba muhazi umukunzi wawe witwa Jean Claude Kwizera nibyo no mukunzi wawe ya ntago muzi ntago muzi umuntu witwa Jean Claude Kwizera ntago muzi nise mwibuka none se ko yambwiye ko mumaze amezi atatu mukundana nibyo yego ariko Shanta wibagirwa gute umukunzi wawe kubera mbafite ari batatu bita umeze neza ma kabisa ndi mu rukundo bya danje mukunda umukobwa urimo ukunda iki fanta ijye muherukana n'umukobwa umukobwa wa nyuma duherukana ngiye gasana yaje kugusura ni mu rugo shani kera wango ni kera umukobwa muheruka kera ushaka kwashyize nk'isaha mbere yuko nza hano bavuze Donald Trump umva arinde numva ari nk'umuntu w'umuyobozi cyangwa umuntu wiyubashye uyobora nka hehe uyobora nko mu mudugudu ariko narasetse ko cyangwa mu murenge murenge nk'uho urugero nk'umurenge wa Rubengera cyangwa se umurenge wa Bwishyura oya kuki usinda mu gitondo mfite amafaranga amafaranga se natuma usinda mu gitondo umukene se yasinda Yesu uguri muzima. Napfuye se. Uri umusinzi ariko. Ndamaze. Mane mujya mukora YouTube channel zikansetse. Bera bintu njya nkunda kubitekereza. Ngo Murebe no interview n'udaseka turakwishyura. Narayirebye sinaseka mburo nishyuza. Abantu batuye mu gihugu ukuntu biyemera. Bariyemera byatari wo ngo umugi ni uwabo ngo n'abanyamugi niyo umuntu avuye mu cyaro agiye kubasura usanga bari kumubwira amagambo menshi ngo uri umuturage ngo uri umunyacyaro ngo ntabwo uzi kwambuka kaburimbo ngo utinye imodoka turabyemeye abantu tuva mu cyaro twese turi abaturage dutinye imodoka ntabwo tuzi kwambuka kaburimbo niko se mwabanyamugi mwe niba muzi umugi koko mujye mutwemeza mwambuke muhumirije umva imodoka ni iguhusha nzamenya ko umugi ari uwaso Ibaze nk'ijambo ndagaswi iyo riza guhabwa ububasha rikazamuka nko mu ntera ubundi ibintu tubifata uko twabisanze ariko iyo riza kuzamuka nko mu ntera rikarengaho rirungu rikaza nko mu ntera tukarisanga mu pasiteri tukarisanga he ibaze nka pasiteri ari kubwiriza nge kurutse ku giti cyanjye naricana uva kurundi nuko barifashe nabiriya jambo ariko pasiteri ari kubwiriza nuko akarahira kuri umuntu ashobora no gukizwa ibaze nka pasiteri ari kuvuga ati mu izina rya Yesu Kristo mwe mukudukurikiye kano kanya ndabasengeye mbisabye mwimbaraga z'umwami Yesu ndagaswe niba ntatwumvise ndemeza yuko muri kano kanya umwuka wera uri kudukoreramo agashimana ne karakaruka kandi karamba ngo wicunde wicunde nakavuga reka ndakereka ubudasi cyangwa risha bwa buhanga nyine umuntu aba yifiti nanjye cyane akabwira cyangwa cyon cyon cyaye
Ungo nafuze cha chai, chai ye. Nanje na vigo mkishino. Chong chong, chai ye. Kachakaranda wa kachakarafjani. Kumbe vija nafuze, nibijo. Umva chong chai ni karoti. Chai ye ni mayonezi. Ni karoti bakase, ashiramu mayonezi. Ayodi ma. Umukunzi wawe witwa Jean Claude Kwizera nibyo no mukunzi wawe? Ya ntago muzi. Ntago muzi? Eh. Umuntu witwa Jean Claude Kwizera ntago muzi? Nise mwibuka. None se ko yambwiye ko mumaze amezi atatu mukundana nibyo? Yego. Ariko Shanta wibagirwa gute umukunzi wawe? Kubera? Eh. Bafitari batatu bitaro. No. Koga ibirenge gusuka ryawe. Ariko se wakoga umubiri wose. Buri gihe. Cyako mwamwe mufite amazi y'umurege tubagazeho buri gihe mwakoga buri gihe. Nzamukana injerekani munyivara mu kabana nabwo nacyutse ako yakaje mu kibuno ukamwe ngo nge najya kuyimenaho buri gihe na buri gitangaza ba mugabo Tangazi. Nje niyumvisha abakobwa muvuga ngo muhungu ureba filima karira ngo yanategurugote. Niba nuwo ngu ubuse nk'umuhungu koko ubipa umukobwa, eh? Oya nakikopesha free dance ngako. Wow. Power out. Mwishure meze gute wewe? Bishure nyene. Ni ataye kwe. Uratekereza? Yego ndatekereza muga. Hari arukuntu je wenyene. Bitagenda neza ku ishuri. Ibiki bitagenda ne biharuro cyangwa igifaransa? Ni biharuro kweli. Igifaransa nacho? Nyene igifaransa muga ndabitora. Uragira ngo nganete narabivuze bagira ngo nurwenya umugore yabyibusha bari kibaju iya nanutse bari minyone nakantu kari sempa nta narimo umugore bamubi mukubyibuha ni sawa mukuranuka ni sawa iyo ari hagati byabiringane nabyo ni sawa yeah you got the yummy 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 yeah you got the yummy Naje gusanga ibyago isi ishobora kugira icyago kimwe gikomeye ishobora kugira. Nuko yese ashobora kuza gutwara abagaragu we muri kino gihe cya corona. Uku kutumva dufite mwisi. No mwijuru twakujyana ijuru ryose twaryanduza corona. Tukigira no kudukubita mu kato k'ibyumweru bibiri. Na Yesu umwana w'Imana. Kandi mwibuke ku mwaka umwe ku Imana ari imyaka 1000 kuri twe. Twamara imyaka 1400 turi mu kato. Ibyo ni ibyago twabyakira. Kutumva kwaba gutangiye. Pa ku myaka 1300 twabura umwaka umwe. Tukumva ngo ndimba twamufasha atorotse akato amufatira mu giti cy'abaperi Galileya. Galileya yose mu kato k'ibyumweru bibiri. Natwa kandi kato. Tugakubita. Yavuye kuri arindwi ishaka ariko imagine habaye umumotari w'umunyamurenge aparitse nk'ari akwajire kutubara mu ijoro uraje bite salama muta nike nyine rareba uyu nishere wanjye nagira ngo umwungereze ibyo wibishekerera ngo ubigire ibintu byiza n'imara yawe nk'uko muragashe ko numva ufite ibigambo byinshi ubundi bite byawe umva nkubwire shaka kuri hano umva neza ino moto ni nkayanje nagurishije nzina sinagurishije nkayanje ngo nze nirwa twara za satani Yata burto giri yikumbeshere wawe ukora iki boko bira ko agafata ka bike ngaho tubwire rero iyo umaje kumuhamagara agafata ka mutaka kugeraho bigenda bite mucombeka mike
Ngungwiki Aku yumugawa shakuba sambani